twirukana studio mu Budage. Mu Budage bavuyeyo bagerageza kubwiza intani na rimwe Perezida Zelensky byari bigenze gute. Nibyo ngiye kuba nkubwira kano kanya neza ku matwi yawe. Noneho ubundi mbikubwire fresh, ubanze byumve ukuntu byari bimeze. Perezida Zelensky yavuyeyo arongera nanone yongera gutakambira German, ababwira ko rwose yashimye ko bamuhaye imbunda, ariko kandi ngo hari icyo birengagije. Gusuhuje nanone ngo hayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu ngo tubane, niba mwamaze kuba tayari ndetse mukaba mwiteguye ko tujyana muri aya makuru. Imana iguhe umugisha, ndabizi neza hano hava wishimye ndetse unezerewe. Unutekereze ko aho wageze ari ahantu hatishimiye, hadashimishije, cyangwa hashobora kuba hari buguteze ikibazo. Reka hanuri niho rwose wahageze. Nizere ko ugiye no kusharinga aya makuru, ngaho yafate uyasharinge ku nshuti zawe, noneho benshi babashe kujya badukurikirana gatanu kuri gatanu. Umusangwa nawe ubigenze uko, nawe ukihagera bwa mbere ubikore uko nguko. Turihuse twinjiye mu makuru, twirukanse tugiye mu Budage. Mu Budage bavuyeyo bagerageza kubwiza intani na rimwe Perezida Zelensky byari bigenze gute. Nibyo ngiye kuba nkubwira kano kanya neza ku matwi yawe, noneho ubundi mbikubwire fresh, ubanze byumve ukuntu byari bimeze. Perezida Zelensky yavuyeyo arongera nanone yongera gutakambira German, ababwira ko rwose yashimye ko bamuhaye imbunda, ariko kandi ngo hari icyo birengagije. Bagiye bagombaga kongera ku mubare w'imbunda bari bahaye Perezida Zelensky, ndetse Zelensky mu magambo ye byumvikanaga aho kugira ngo akomeze ashime byibuze n'imbunda bamuhaye, ahubwo we yagaragazaga yuko yagaye. Rero mu kugaya ahangaha ni naho havuyemo ijwi rirenga cyane ryavuye mu Badage, nabo bagerageza aho bashobora kumwubahuka, bashobora kumubwira nabi. Ni ukuvuga ngo Abadage bafashe Leopard baziha Perezida Zelensky, banagerekaho n'izindi mbunda z'amatanksi batigeze bavugana yandi. Ayo makuru ndibaza mwarayabonye. N'ikindi cya kabiri, ndumva narabibaviriye umuzi ndabiba, ariko ahangaha niho habaye ikibazo, aho Perezida Zelensky yagaragaraga arimo asaba izindi mbunda, avuga ko izingi zitazatosha kugeza urugamba rurangiye. Ahangaha aho kugira ngo byibuze abisobanure neza, we yavuyeyo arimo kubanenga ko bamuhaye imbunda nkeya, bagombaga byibuze kumuha nk'amatanks akabakaba muri za 50. Ahangaha uwitwa Patarius ariwe Minister of Defense wa Germany, nawe yavuye akangura ijwi. Nibwo yabwiye Perezida Zelensky ati birababaje cyane kubona umuntu nka Zelensky adashima, none se nkubigiye mwahereye mudusaba imbunda, mudusaba nk'ano matanka, tubabwira ko tuzayabaha. Wibuke ukuntu mwadutotezaga, tufashe izo dushoboye turazibahaye, aho kugira ngo unashime unatwereke ko byibuze nkeze twaguhaye wazikoresheje yenda zikaba nkeya, ariko ntimuranazijyana mu rugamba, mutangiye kuvayo munenga mudashima. Ibi bintu birambabaje cyane kubona umuntu nkawe ushobora kubaho kukavuga yuko twabahaye imbunda nkeya kandi nazo zaravuye ahantu kure. Wowe mutekereza ko industries zidukorera imbunda cyangwa se zidukorera aya matanks, utekereza mu nganda harimo zingahe, ku buryo watekereza ko imbunda zose twazifata tukazohereza muri Ukraine? Patrius yavuganye umujinya ndetse ashaka agaragariza Perezida Zelensky ko ari indashima, yakabaye ashimishwa n'ibyo bamuhaye, ngo ntabye mu gukomeza agaya ndetse yerekana ko nibyo bamuhaye nta kintu bimaze. Ndetse Patrius yabwiye Perezida Zelensky nk'umuntu w'umutaramo, aramubwira ati ujye ugerageza wige gushima, ndetse hari abantu benshi urabizi wagiye usaba imbunda n'ubu ngubu bazikwimye batigeze baziguha. Rero nkatwe tuba twigogoye tugafata mu bubiko bwacu tukavuga duti reka dufashe umuvandimwe tumuhe imbunda tukabikora, wakabaye nabyo ubishima, ariko gukomeza uvuga ngo twabahaye imbunda nkeya
tubaha imbunda ngo zitazatuma urugamba rurangira. Aho ngaho nkatwe bitugaragarira nabi cyane ndetse bikatugaragarira no gutekereza cyane twibaza ati si umuntu turi gukorana nawe, uyu muntu ni muntu bwoko iki. Biratubabaje cyane nk'Abadage kuba ushobora kutinyuka ugakomeza usaba imbunda nizo twaguhaye utarazijyana ku rutabaro ngo ujye ku Rwanda, byibuze tunabone ko hari zarashwe nk'ebyiri cyangwa eshatu tukugoboke tukongera izindi. Ariko urimo uragaya nizo baguhaye uvuga ngo ni nkeya, ibi ngibi rwose bizajya bituma utabona amahirwe ahagije yo guhabwa ibyo wakabaye uhabwa. Kuko ibi byonyine bitumye nk'abandi Badage babonye tuguhaye imbunda nk'abenegihugu cyangwa se n'abaminisitiri bakabaye biteguye kumva ishimwe, ndetse rwose unaciye bugufi bereka ko byibuze washimye. Ariko ubu wowe rwose urimo urerekana kuri ingayi imwe iteye ubwoba. Biragoye gukorana nawe n'umuntu udashima, ni ikibazo gikomeye cyane. Perezida Zelensky ibi ngibi yabivuze ejo ubwo yari arimo mu kiganiro n'abanyamakuru, ndetse akabagaragariza ko Germany yamuhaye imbunda nkeya yagombaga kubaha amatanka menshi kugira ngo barusheho guhagarara bahamye. Ikinababaje ni uko ngo izi mbunda zitarigera zijya no ku rutabaro ngo ndetse ngo babone yuko zanakoze, byibuze hakagira iziburamo bakaba banakongeramo. Patriots yasoje ubutumwa bwe agaya cyane Perezida Zelensky amubwira nakomeza gukorana n'abantu bamufasha gutyo biramurangiranye nta uzongera kubasha kumuha. Ayo namwe mu magambo yagaragaye hagati ku nkoranyambaga Perezida Zelensky agaya iby'Ubudage bwamuhaye. Minister of Defense wa Germany nawe avayo amusubiza n'umuriro bimwe birenze ukwemera. Reka dukomereze mu yandi makuru, jyewe ndahari gatanu kuri gatanu gukomeza nk'ukubita ama episode, ntujye kure ku makuru paparazi, hanyuma dukomeze kubana muri aya makuru. Uwiteka aguhezagire we twagendanye kandi tukiri kumwe. Allô, bonjour. Son Excellence, c'était pour nous une fierté de travailler avec une personnalité de haute facture intellectuelle. C'est ça. Oui. Merci infiniment, cher, pour tout ce que tu as fait dans ma vie. Merci beaucoup. Il va avoir d'autres aussi, peut-être.